erega dativa mwiza saro risumbye abaneze giseretse ubususuruke ariko Dani n'ubu nuramenya ko mukunda ko ego njye ndi papa Taro ntabwo nabyemera bintu byinshi mvugana nawe rekana nagukupa ariko bro urakeka ko Imana ntabwo ibaho Ngiye papa Taro nkajya guterera mu rugo kwa Dani subiza umukuzo mu nzu mama Tara subiza mu nzu ndabona ari ikibuno Dati ni kanini Ushwe tiki handi wikozeho twajya ngo urashaka gusubira ku isoko baguterete si ibigo cyangwa se bidasanzwe n'ibihe njye ndi papa Taro ntabwo nabyemera ariko nawe rwose kuko ntabwo usika abagabo b'iyi minsi basigaye bakunda kubona umuntu asa neza wambaye neza kandi muhisha ishema nyine bari kumwe mu bandi bagabo urumva kandi nabyo ariko amafaranga nayakoresha iki kumva kurya neza nkambara neza nkasa neza cyo gisobanura amafaranga akahari nyine ngabanya nta kinanyima kuma tarakubagana mana yanjye uko kuri mwana nzamukorera ikiko kumama dufite brand wazankoreje mwana nzayikukora ariko ntukajye ukubagana sibyo ariko rero n'umwana murasetsa mana antesha umutwe umwana yanjye sinzi ko nabikubwira umwana antesha umutwe rwose wumva neza ngiye gusaba ari kubagana sibyo ushobora kugisha gukubagana ntuzongeye gukubagana kandi nyine rejaje nzayigukorera sibyo nkagenda njya gukina n'abandi bana singo yewe dati nakurangaranye nibagiye kwakira hari fanta hari ji tugufite nihera amazi makuru y'indi minsi ntabwo twitora umwanya wo kuganira ni meza pe ndabona ko ukeye muri iyi minsi ahubwo se kutitegura ngo tugende fata agashakoshi biravuba dore amasaha yagiye
muraho amatara sera umusitsi ni bronka dativa nongera kuko dufitanye gahunda nyine yarashwe okay dati ni karibu hano iwacu wisange nko mu rugo rwose murakoze cyane dati bakatinisha amasaha yadufashe Carmen nizere kuri bunzane kakana abanyemerere ndakakuzanira nimva mugenjemo kare reba amatara twabyirukanye arabyiruye reba ukuntu afite umuryango ushimishije kuko ndi mubi cyane ku buryo nabuze numbaza izina ntabwo dutinda ibintu tujyamo ntabwo dutinda nyine okay ikibazo ugenda ukora gahunda zawe wisanzuye urasanga ibyo mu rugo twabitunganyije narize sawa